Buriya hari ukuntu Abanyarwanda tujya tuvuga ngo kubabara ntabwo ari ko gupfa. Uwiteka aba adufiteho imigambi myiza, kandi duhumure, tugire imbaraga, dukomezanye. Buri muntu wese nyine agerageze kubwira icyiza mugenzi we, ijambo ryiza ryamuhumuriza, ryamukomeza, mu izina rya Yesu. Udukurikiye, ukomeze wihangane, ukomeze ukomere, ntutinye, kuko Imana irahari ku bwawe. Niyo yakurengeye ubasha kuba ukiriho none, natwe niyo turengeye, niyo mpamvu turiho turi kuganira aya magambo. Uretse n'ibyo bihe bitoroshye igihugu twanyuzemo, hari n'ibindi bintu twagiye ducamo bisanzwe mu buzima byakabaye byarahitanye ubuzima bwacu cyangwa se byagiye bikomeretsa imitima yacu. Ariko uyu mwanya ni wo mwanya wo kongera gukomera, umwanya wo kongera kwiyubakamo imbaraga. Mwamatanze ihumure, umutima y'Abisirayeli, umutima itegereza arabuze, atanze ihumure. Atanze ihumure mu mitima y'abizeye, imitima itenebutse arabuze, atanze ihumure. Umwami atanze ihumure mu mitima y'abizeye, imitima itenebutse arabuze, atanze ihumure. Umwami atanze ihumure mu mitima y'abizeye, imitima itenebutse arabuze, atanze ihumure. Umwami atanze ihumure mu mitima y'abizeye, imitima itenebutse arabuze, atanze ihumure. Aleluya. Amen. Turashimira Imana yuko Imana yaturinze namwe ikabarinda, izina ry'Imana nirishyirwe hejuru. Rero tugeze muri ka kanya keza ko kubagezaho ijambo ry'Imana riba riri kudufasha nk'umuryango wacu. Twatangira dusenga kugira ngo Uwiteka abane natwe muri aya materaniro. Dusenge. Turagushimira Imana yacu, turagushimira, tugushimira ko wabanye natwe. Reka twese tubone dutunganye, kandi umwanya tubonye tukugirire umugisha, icyo wagambiriye ugikore, Mwami, mu izina rya Yesu. Badukurikiye nabo, Mwami Imana, bagabane kandi bakire icyo wabateguriye, natwe twakiriye, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Twatangira kumva ijambo ry'Imana, n'ubundi niyo ntego tuba dufite. Twakakira Sheri akatugezaho ijambo ry'Imana yo kudufasha nka famille yacu. Ni karibu. Haleluya. Amen. Dushima Imana ko twongeye kubona umwanya mwiza nk'uyu nguyu wo gusangira ijambo ry'Imana. Ntabwo wenda turi bufate umwanya munini nk'ibisanzwe. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo humura, haracyari ibyiringiro. Hamwe n'ibihe turimo byo kwibuka abacu bazize jenoside, twifuje kubasangiza ijambo ryo guhumuriza imitima, ryo gukomeza imitima. Ntabwo biba byoroshye biri kwibuka abantu bawe mwakabaye muri kumwe batagihari. Reka dusome rero ijambo ry'Imana. Turasanga hambere dusoma, turasoma mu Byahishuwe 21:4, aravuga ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Abaroma 8:18 haravuze ngo: "Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa." Turasoreza muri Yesaya 41:10 bivuga ngo: "Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye, nzajya nkuragiza ukuboko, nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye." Amen. Haleluya. Amen. Mu by'ukuri twashaka kukubwira wowe dukurikiye, ukomeze wihangane, ukomeze ukomere, ntutinye kuko Imana irahari ku bwawe. Niyo yakurengeye ubasha kuba ukiriho none, natwe niyo turengeye, niyo mpamvu turiho turi kuganira aya magambo. Uretse n'ibyo bihe bitoroshye igihugu twanyuzemo, hari n'ibindi bintu twagiye ducamo bisanzwe mu buzima byakabaye byarahitanye ubuzima bwacu cyangwa se byagiye bikomeretsa imitima yacu. Ariko uyu mwanya ni wo mwanya wo kongera gukomera, umwanya wo kongera kwiyubakamo imbaraga. Ijambo ry'Imana dusomye twumvise ko hose ryagiye riduhumuriza, ari mu Byahishuwe havuze ko Imana izahanagura amarira ku maso yacu. Nta wundi muntu waguhoza amarira ngo wumve uhoza amarira, ndetse Imana yaguhanagura amarira kandi ifite gahunda yo kuzayaguhoza, kandi yaranatangiye. N'ubu ngubu hari imirimo myinshi ugenda ubona iyo urebye ugasubiza amaso inyuma. Kandi imibabaro y'iki gihe ntabwo ikwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Hari igihe tuzongera tubone abacu twabuze muri ibyo bihe, n'abo twabuze mu bundi buryo, wenda bagiye kubera ibibazo bitandukanye by'uburwayi cyangwa n'impanuka. Tuzongera tubone ibyiza. Ngo iri jambo nyine Paul yandikiye Abaroma mu gice cya 8 yaravuze ngo imibabaro y'iki gihe ntabwo ikwiye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Tuzambara undi mubiri, tuzabona ubugingo buhoraho. Imana yacu ishimwe kandi himbazwe. Kandi ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo: "Ntutinye kuko ndi Imana yawe, ntutinye kuko Imana izajya igutabara, izajya ikuramira, izakuramiza ukuboko kwayo kw'iburyo." Imana rero iduha umugisha. Ntabwo nshaka kuvuga ibintu byinshi, muri make ndashaka kuvuga ngo komera, humura, Imana ikwitayeho kandi iragukunda. Izajya igukomeza kandi izajya igutabara kandi izakuramiza ukuboko kwayo kw'iburyo. Kandi humure, niba hari abawe wabuze kubera amaherere y'ibyabaye nyine mu gihugu cy'u Rwanda, kubera amateka cyangwa se no mu bundi buryo runaka, ukaba nawe uri kubyibuka, uhumure, Uwiteka ari kumwe nawe kandi hari igihe tuzongera tubabone, twishime, tunezerwe, turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu. Reka na Sheri nawe agire icyo avuga, Uwiteka cyangwa Umwuka Wera yamuhaye kuvuga, ngo tugane ku musozo. Reka rero. Aleluya. Amen. Nta byinshi navuga kuko ibyinshi Sheri yabivuze, ariko tugomba kumva dufite ihumure mu mitima yacu, kuko Uwiteka nyine, indirimbo twaririmbye niyo ivuga ngo umwami atanze ihumure mu mitima y'abizera. Twese duhumure, duhumure kandi dukomezanye. Buriya hari ukuntu Abanyarwanda tujya tuvuga ngo kubabara ntabwo ari ko gupfa. Uwiteka aba adufiteho imigambi myiza, kandi duhumure, tugire imbaraga, dukomezanye. Buri muntu wese nyine agerageze kubwira icyiza mugenzi we, ijambo ryiza ryamuhumuriza, ryamukomeza, mu izina rya Yesu. Nta byinshi navuga, icyo navuga ni duhumure twese kandi dukomere, twizere ko imibabaro y'isi, agahinda, ishavu, rwose byose bizashira. Imana rero iduhane umugisha. Twasenga. Yego, agiye kudufasha gusenga, nawe wizere kandi Imana ikomeze itange ihumure mu mutima wawe, ikomeze gukomeze nubwo bitoroshye, ariko Imana ijya ibasha kubishobora. Twe ntabwo twabasha kugukomeza kuko ntabwo wenda twakumva uburyo n'urwego ubabayemo, ariko Imana yo mu ijuru ikomeze ibane nawe, kandi niyo mpamvu tugiye kuyisaba ngo ibidufashemo, igukomeze, ikugirire neza. Amen. Uwiteka Mwami, ndagushimiye, ndaguhimbaje, ushimiye kuri Imana ishobora byose, ushimiye kuri Imana ihambaye, ushimiye yuko uri Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Rero Umwami, aka kanya twageze imbere y'amaso yawe, waravuze ngo dusabe icyo dushaka cyose, Mwami, tuzagihabwa twizeye. Rero Mwami, twageze imbere y'amaso yawe, dusabye ihumure, Mwami, mu mitima yacu, dusabye ihumure mu mitima y'Abanyarwanda. Ndakwinginze kugira ngo, Mwami, utange ihumure, imbaraga zawe no gukora kwawe bikoreke, Mwami, muri buri muntu wese, mu izina rya Yesu, wumvise iri jambo ryawe. Ngaho kubana natwe, ngaho kuduha imbaraga, mu mitima yacu yikomeze, Umwuka Wera wawe ukomeze kugendagenda muri twe. Ngaho kubana natwe, umugisha uwakurikiranye iri jambo, natwe, Mwami, uduhe umugisha. Bana natwe, Mwami, muri byose, kandi icyo wateguye, Mwami, ko twumva, Uwiteka Mwami, icyo wateguye ko abantu bawe bumva, baba ari cyo bumva, mu izina rya Yesu. Bana natwe muri byose byose, ni mu izina rya Yesu byatsi byambaje, amen. Humura mutima, nta joro rihoraho, igitondo kiraje, Imana iragutabaye. Humura mutima, nta joro rihoraho, igitondo kiraje, Imana iragutabaye. Humura mutima, nta joro rihoraho, igitondo kiraje, Imana iragutabaye. Humura, humura mutima, nta joro rihoraho, igitondo kiraje, Imana.